Ahagana saa tanu n'igice za ninjoro mu mudugudu wa Kavumu mu murenge wa Cyanika mu karere ka Nyamagabe humvikanye inkuru y'incamugongo ni inkuru y'agahoma munwa y'abagezi banabi baraye batera urugo rw'umusaza witwa Bizimana Izayi maze ngo bagafata imipanga bakamutemagura we n'umugore we nyamara ikibabaje kugeza ubu nuko ngo bakoze ibi ari abana berese wabo aba baturage ngo ubwo babatemaga n'imihoro ngo bagerageje kuvuza induru maze ngirondurije gutaka bara risanga ngo babatemaguye cyane kugeza ubwo ngo babafashe bakabageza kwa muganga ariko ngo bakigera kwa muganga uyu musaza witwa Bizimana Izayi we ngo yahise ahasiga ubuzima umugore we nawe wari watemaguye cyane yaje kujyanwa mu bitaro bya Kigeme ariko kugeza na n'ubu ngo yakomeje kuremba aho ngo yaje guhita ajyanwa mu bitaro bya kaminuza bihereye mu karere ka Huye bari abantu ni inyanga Rwanda bari abantu nabagome nabicanye birenze kamere urebye ikintu uwo mbabantu babishe ntabwo babishe byinzangano zindi ntibari bagiye kwiba ntibari bagiye gukora ibindi bari bagiye kubagoma ubuzima wewe wafata umuhoro ugatema umuntu ukongera ugasubizamo ugacocagura kuburyo amagufa atakara ibyo ni ibintu amagufa akikwayo umugore baratema ibitugu None akaboko karaneganega kandi ubu ngubu nawe ari mwa muganga ntariho mugabo yapfuye ubwo urumva abana b'uwo muntu bazabaho ni inkuru y'inca mugongo ni nakaga kakangaratete mu bantu birababaje kubona umuntu ashobora gufata umupanga gatumundi nkutema mu mutumba nageze hariya saa sita n'igice amaraso yaragishoka umusaza Bizimana aryamye hasa aho akaboko ke kari ku ruhande birababaje bavanye imipanga itandatu mu nzu yabo n'icyuma cy'umushyo kimeze nk'icyuma kibaga tuhavana agafuni intandaro ngo yo kugira ngo ngaba abana bafate imihoro maze bayitemeshe se wabo ndetse n'umugore we ngo byaturutse ku makimbirane yari amaze igihe ashingiye ku masambu abaturage batuye muri mudugudu wa Kavumu ngo bakoresheje ibishoboka byose maze ngo bashakisha ababagizi ba nabi ariko ngo baje kubasanga mu nzu bari bihishemo bafite imihoro itandatu ifite ubugi ngo ndetse bafite n'agafuni aho ngo bahise bahamagara inzego zitandukanye maze ngo ababagizi ba nabi baza gutabwa muri yombi ese ni ibintu by'amasambu bagendaga bapfa urebye ariko bari baragabanya ariko ukabona yuko ari indenga kamere n'ubuntu bise by'ubugome w'indenga kamere bubi cyane abaturage baganiraga na BTN TV batuye muri uyu murenge wa Cyanika bavuga yuko ngo ababagizi banabi bakeko kwica abantu bagakwiye kuzazanwa maze ngo bakaburanishirizwa mu ruhame ubundi ngo ubutabera bukabahana bwihanukiri abaturage bavuga yuko ngo nubwo leta y'u Rwanda yakwiye igihano cy'urupfu ariko ngo yagakwiye kuzazihana abaturage nk'aba bica abandi maze bakabambura ubuzima mu by'ukuri uretse ko leta y'u Rwanda ari leta y'inyamahoro idashaka kwica yakuyeho igihano cy'urupfu murakoze icyaha nka kiriya yakagombye guhita yicirwa mu ruhame ariko kuko cyavuyeho mbabahane burundu igihano cya burundu ku buryo tudakeneye kongera kubabona muri sosiyete nyarwanda baratubwira abanyabwenge batubwira ngo gufunga abantu bakoze ibyaha bakagoma muri gereza ngo ni uguhombya leta niko abantu batubwira ngo barabagaburira barabaha amasabune barabaha ibikoma ngo ni uguhombya leta ese noneho niba banahombya leta ko bica abaturage noneho leta izategeka bahe abaturage bamaze gushira bo niba abanyabwenge bajijutse bize nibashaka ibihano bikwiriye abo bantu bica abandi abo bantu bica abandi ni naho utekereza kugira ngo azica abandi akora iyo ngeso yayicikaho niho bayicikaho bagize igihano babona bahaye abo bagaragaye yego nuko mvuze umunya
umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Cyanika ndagije Imana Jean Marie Vianney ku murongo wa telefone yatubwiye ko ngababagizi banabe bamaze gutabwa muri yombi ariko agasaba abaturage kwirinda kwihanira ahubwo ngo bakazaza begera inzego z'ubuyobozi bakirinda amahano nkaya ateza impfu za hato na hato. Inkuru y'akababaro nyine yaje guteza n'urupfu aho abavandimwe babiza Imana bamuteye mu rugo bakamutema we n'umugore we nyuma abaturage bagatabara ageze kwa muganga kuri Centre de Santé ya Cyanika mugabo yitaba Imana umugore we akomeza nka ku bitaro bya Kigeme ari gukurikiranwa n'abaganga hanyuma yitabye Imana we yarashyinguwe ababigizemo uruhare nabo bari mu maboko y'ubutabera. Si ubwa mbere umunyamakuru BTN TV akora inkuru nk'izi mu ntara y'Amajyepfo zishingiye ku makimbirane ashingiye ku butaka akenshi na kenshi bigakunda guteza impfu za hato na hato muri uyu murenge wa Cyanika aho kwaje kumvikana inkuru nk'iyi y'abana bafashe imihoro maze bagatema se wabo ndetse bakamutemana n'umugore we babazize isambu. Nyakwigendera Bizimana Isaie kugeza amagingo yamaze kwitaba Imana ndetse bamaze no kumushyingura umugore we nawe batemaguye buryo bukabije cyane wakaba yajyanwe mu bitaro bya kaminuza bihereye mu karere ka Huye. Nyakwigendera Imana imwakire mu bayo. Iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni ku nkuru y'inca mugongo y'abana batemye se wabo maze bakamwambura ubuzima ahandi mu murenge wa Cyanika ndi mu karere ka Nyamagabe mu ntara y'Amajyepfo. Ni bamwe mu bakorera ubucuruzi mu isoko rishya rerere mu murenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro bakomeje gutabaza biturutse ngo kuba imisoro ikomeje kugenda irushaho kwiyongera nk'uko bamwe mu bacuruzi bacuruza muri iri soko rishya babidutangarije. Ikibazo dufite hano muri iri soko rya Masaka ni ikibazo kijyanye n'imikorere itakigenda neza kubera turi mu isoko rishyashya ariko ugasanga imisoro ntago bashaka kugira ngo baboroheje wenda bagabanyemo mu gihe tukigerageza kuba twatoza iri soko kuko ni ukuri toza riracyari na chantier kuko ntiriranuzuramo hejuru riracyakorwa urabona ko ni n'uruzitiro ruriho nta n'uwamenya ngo ni mu isoko n'ahantu hari aho gusa mu gikari ni ko umuntu yavuga. Tukaba dufite ikibazo rero ko kubera ritarakora neza abaryitabira abacuruzi muri rusange abenshi bararihunga ukabona basohotse bagiye gukorera hanze kuko babona nibura ho ariho bigenda bagerageje kubazana bari babashyira mu isoko imbere ariko kubera babona abantu batinjira birangira n'ubundi byitwa ko barikoreramo ariko ni depo baradepa ibyo bafite ubundi bakigira mu muhanda. Ukuntu babigenjeje urabona baravuze ati guhera mu kwezi kwa mbere Rwanda Revenue yazamuye ku 3000 ariko ntibari barabitumenyesheje baba baraje bagasanga n'uwayasoze bakajya bayongeraho bakavuga ngo ngomba kuyongeraho kongeraho namande kuzuza 3000 ku kwezi. Naho urebye inyubako nta bantu barimo ntago iramenyera n'abakayigiyemo bahita bisohokera bakigira hanze y'isoko bakajya kwicururizayo kuko babona imisoro ihambaye. Ngo ikibazo dufite muri iri soko dufite ikibazo cy'imisoro ya Rwanda Revenue nitubangamiye cyane cyane mbere twayaga dutanga 1000 ducuruza hanze tukiri hanze noneho rwemezamirimo tukamwishyura 7 n'ubundi ukabona ari ikibazo ariko uko biri kose twarihanganaga ariko ikibazo twaje guhura nacyo Rwanda Revenue dushyize ku 3000 rwemezamirimo nadukira ku 12. Aha bakomeza bagaragaza ko nubwo iyi misoro ikomeje kugenda irushaho kwiyongera ariko bafite n'ikindi gihombo batewe n'urwiyemezamirimo wabashyize muri iri soko ngo dore ko yabizeje kubishyurira imisoro ariko kugeza kuri ubu ngubu bakaba barimo ibirarane bisaga imyaka 2 ikigo cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority bakaba basaba ko bakagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi mu maguru mashya ngo kugeraga ibi bihombo batewe n'urwiyemezamirimo bashobore kuba babikurwamo. Ingaruka bidufiteho za mbere kubona imisoro yo gutanga ntago bizatworohera kandi suko turi bigande byo kudasora ahubwo n'icyo kibazo cy'imikorere itaragenda neza noneho ubwo urumva mu kubona imisoro ntago bizatworohera ingaruka zizavamo nuko bizaba ngombwa ko abenshi bazarisohokamo usange bagiye muri ya mihanda kandi ibyo bintu mu muhanda nta musoro ubayo ntaki usanga nyine nta kintu tuzinjiriza leta muri make. Turasaba ko nibura
habaho umurongo wo kugira ngo isoko rikore rireke akavuyo bari abantu bigwa mu muhanda bagenda agenda bacaracara babanze babafatire ingamba babashire mu isoko twese tubarizwe muri risoko icyo nikirangira noneho turebe no mu rwego rw'imisoro niba hari uko baba bagabanyijeho kugira ngo nibura wenda n'utwo duke yatubona tubashe kubona uko twaverisa iyo misoro kuko ubu dufite nibirara na benshi byo iyo mikorere yabaye nabi tukiri mu isoko ryari hanze rishaje hari ibirarane byabayeho by'imisoro kuko umushoramari akiza hari uko tutumvikanye neza ku bintu bijyanye n'imisoro abanza kutwumvisha ko ibintu by'umusoro wa Rwanda Revenue azavugana nabo bakajya bareba ikintu bo bawudutangira ariko birangira uwo musoro udata batawutanze yaradushutse urumva bakiza bakimara kugura iri soko habayeho inama n'abacuruzi twumvikana nabo n'ubuyobozi buhari ko iyo misoro hari imisoro ya Rwanda Revenue umushoramari tuzajya tumusorera muri rusange we none agakatamo iyo misoro akagenda akayitanga ariko byarangiye iyo misoro idatanzwe kugeza uyu munsi dufite ibirarane turi kwishyuzwa hafi imyaka igeze nko muri ibiri twatewe nawe kuko baradushuti iki kibazo nta munsi tutakiganiyeho n'inzego z'umurenge bababwira iki none ni ukuvuga ngo bo bavuga ko bagiye kubyigaho ariko bigahera muri ubwongo rw'umuntu uwe yarakomeje iratubarira kuva umwaka ushize bazamura kugeza n'uyu munsi yo yarakomeje tubara ibihumbi bitatu kandi ubundi mu byukuri n'ibihumbi igihumbi twatangaga benshi ntibanakibonaga ariko twa tukiri hanze nyira abantu bose baduhahira amaherezo turabona nyine benshi bazataha kuko nta bushobozi bundi twabona abenshi abacuruzi benshi bidutungiye abana bidutwishyura mituweli n'amashuri muri rusange turabona ubushobozi buri kuba bucya cyane kuko ubucuruzi dufite ntarwanga muri masaka ingaruka bizatugiraho nuko natwe tuzasohoka tukajya gucururiza mu muhanda kuko nta bakiriya tubona ni mugiye kuri ibi bibazo uruhuri bigaragazwa n'aba bacuruzi bakorera muri iri soko rishya rerere muri uyu murenge wa masaka twavuganye n'umwe mu bakozi ba kampani ifite iri soko ariyo ya UB Connect Musoni Mabre maze adusubiza mu magambo yagira ati none iyo bamaze kuza mu nzu burya kenshi akurikira kumvikana ibijyanye n'amafaranga y'ubukode gatangwa na kontra none bakajya hishyurwa n'ibigomba kwishyurwa rekigero sibyo so bagiranye inama rero zitandukanye na bosi nyirizina ujerari ama nyiremazu noneho abagerageza no kubagabanyiza ibiciro byose bijyanye no kugira ngo babe muri iriya nzu nyine abone nabo abakiriya kandi nabo bakore business nk'uko iriya nzu ubonye ko yateguriwe ibintu by'ubucuruzi bo tuje kuri icyo kintu cy'imisoro rero ndagusobanurira harimo ikintu ngewe nabonye ubwo ndabikubwira personally hari ikintu nabonyemo gikomeye cyane cy'imyumvire kuri bari abacuruzi ibyo bintu by'imisoro bari kuvuga rero ntabwo byigeze bibaho ni ukuvuga ngo niba umuntu ukodesha inzu aje agakodesha inzu nk'uko azibonye imisoro nyirinzu yabemereye kubishyurira cyangwa kubakuriraho imisoro ya TVA usibye iby'iki kibazo cy'imisoro ndetse n'ibi bihumbi aba bacuruzi bakomeje kugenda bataka iri soko rikaba rifite n'ikibazo cy'umwanda ukabije Remi Ngabo nziza BTN TV ho mu murenge wa Masaka.